Roma tugeze i Huye aho tuje kureba umukino w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda na South Africa. Mbere na mbere ibyiyumviro byawe ku ikipe y'igihugu nyuma yo kureba umukino wa Zimbabwe nibihe? Abahungu navuga ko babonye resultat kunganya mu rugo, izamu ryabo ntirijyemo igitego, ku ruhande rumwe ni positif, ni byiza, ni ekipe yagerageje gucreya uburyo nubwo batabashije kubutsinda. Ku ruhande rumwe ni positif rya Jonathan, ikintu agomba kumenya ure mu buryo ukabutsinda ni kimwe, ariko habaho nubwo ikipe ishobora gukina ntinagere no mu izamu, ntinatere no mu izamu. Ibyo rero biba biteye impungenge ku batoza. Igisigaye ni ukumenya ngo ese kirajyunga bageraga imbere y'izamu ni gute none umunsi cyashira bajya gukina South Africa. No mukino uza kuba utoroshye ko South Africa yatsinze Benin ibitego 2-1, so biraza ko ari akazi katoroshye. South Africa ifite amanota yayo 3, urumva ko biraza kuba bitoroshye, ariko n'Amavubi yagiye gukina azi neza ko hano bakeneye amanota ubwabo, ni palmarès kuri bo gutsinda ikipe nka South Africa, ikipe ikomeye bafana. So birabasaba yuko bakina bagashaka ibitego, ubona ibitego buriya no kuvuga ngo match nk'izi ngizi ubona zikunze kubonekamo okaziyo nyinshi, ariko aho Amavubi akunze gutsindirwa nuko kenshi usanga niyo babonye okaziyo batayabyaza umusaruro. Ahanini biterwa n'iki? Kugira igihungu mbere y'izamu, ugasanga rimwe na rimwe umuntu afashe icyemezo kidakwiye, aho yagomba gushota arapashije cyangwa se umuntu ahagaze neza namuhaye passe. Ibyo rero ni uburyo d'abord biteguye mu mutwe mentalement, et puis n'uburyo bukeya bagomba kubyaza umusaruro. Ni South Africa isanzwe ikina umukino mwiza, afite abakinnyi batandukanye bo muri Mamelodi Sundowns, ikipe yose gutwara igikombe cya African Football League. So birasaba gutuza, birashoboka biragoye ariko birashoboka. Ikigeze no kumenya ngo ese turabasha kurema amahirwe, nituyabona turayabyaza gute umusaruro, kuko kenshi ubona Amavubi akina ariko ukabona kubyaza umusaruro ukaje babona ibyo bikuza ku kibazo. Tacticoma ubu ngubu ukurikije match ya Zimbabwe, kuko niyo wenda twarebye ya vuba, uri nk'ugira inama Frank umutoza w'ikipe y'igihugu, wamubwira gukina ubuhe buryo systeme deje yihe kugira ngo yitware neza imbere ya South Africa? Buriya umutoza akina shiraho systeme deje akurikije adversaire uburyo akina, uburyo ahagaze, akareba ese ubundi imbaraga zabo niziye. South Africa ni ekipe ikunze kugira abahungu babanyaruka ku ruhande, birasaba kuba wafunga kuruware zawe neza. Tuzi neza ko akenshi ibitego by'Amavubi ni imipira y'imiterekano de set pieces, birasaba ko nabo nanone bayibyaza umusaruro. Igihe bayibonye no gukina par contre attaque, kuko u Rwanda nushaka gukina jeu de possession ntibiza gukunda. South Africa ibiri hejuru ku jeu de possession, ifite abakinnyi bafite experience, bakina muri championnat nziza, benshi n'abakina iwabo. So birasaba ko ushobora ko yakina jeu de possession, ariko nanone abakinnyi bakina ku ruhande igihe batakaje umupira akamenya ko baza gufunga amakuru ari yabo, hanyuma igihe bawubonye bakagereza kwihuta cyane no gutuza mbere zamu. So nizera mu Kinkalage ni umukinnyi wihuta kandi burya ukinisha n'ubwenge. Gilbert ni umukinnyi utanga akazi muri couloir, ariko bikeneye ko surtout Gilbert atuza kuko abona ama occasion kenshi rimwe na rimwe ugasanga hari igihe afashe decision itari nziza, ariko si imbiga yako dimwe yaba yahageze. Burya ni umukinnyi utanga akazi kuri adversaire buryo akina. Ikikenewe rero no kuvuga ngo igihe abo bageze imbere ya box batuze. Abonye nk'ibitego baranse ubushize kina na Zimbabwe, biterwa no kwihuta mu gutekereza, ariko amesu kwihuta mu gutekereza ahubwo ni ugufata ibyemezo bidakwiye. Igikenewe rero no kumenya ngo ndatuza nageze muri box. Iyo uri muri box uri umwami, ushaka gukoreraho penalty kabirabonetse na rouge birashoboka. So ikingenzi no gutoza imbere y'izamu no kudakora amakosa. Usanga kenshi iyo babonye hari igihe batakaza concentration, ugasanga equipe irimo iratsindwa ibitego kubera manque de concentration. Amavubi ni ikipe y'Abanyarwanda bose, uko biri tugeze Huye hakiri kare, biragaragara ko wenda muvomira hari ugereranyije na match ishize. Nk'Abanyarwanda twitega iki nk'ijisho ry'umunyamakuru wageze Huye, urimo uratanga ikihe cyizere ku kipe y'igihugu? Ndabona abantu bake barahari, nizera ko uyu munsi baza kuboneka kurutaho kuko resultat babonye n'ikipe ya Zimbabwe
hari icyizere itanga, so ndamya ko uyu munsi dushobora kubona umubare munini. Hari prediction ufite kuri mukino? I don't predict, ariko igice cya mbere ni barabasha kukirangiza Amavubi atankesheje igitego, burya iyo winjiye mu gice cya kabiri icyizere cyo cyazamutse, ubona ko biri positif, birashoboka. So icyo navugaga ni uko bagomba gukina batuje, amawukazi babonye surtout imbere y'izamu bagatuza, ariko bakagera gutekereza vuba, kuko umudefenseri ntago ari bugutegereze, kuko bashobora kukwambura umupira. Icyo nsaba gusa ni ugutuza kwabo, umva ko barimo barakina, birashoboka ko batsinda, ariko kugira ngo batsinde no kuri byose babasha kubisoma. Nta mpamvu y'igihunga, play simple football, play simple, umbe ko birashoboka. Turi hano i Huye rero, aho tugiye gukurikira uyu mukino, ngira ngo muri studio twizere ko namwe mumeze neza. Biri kuvugwa ko kugeza kuri ungo y'amasaha n'ubundi ikipe yabanjemo kuri Zimbabwe hashaka guhindukamo nka element ebyiri, harimo hagati mu kibuga Niyonzima Olivier bakunze kwita Safe ushaka kuza asimbura Mugisha Bonel, hakaza na Muhire Keve ushobora guhisimbura mu bita Sahabo Hakim. Nicyo bibyo biri kuvugwa kuri izi mpinduka ebyiri. Roman, mbere yuko ngusezerera, ni impinduka ubona zari zikenewe cyangwa byari bikwiye ko tureka ikipe yabanjemo ikagumana automatisme? Ubushize umutoza yavuze ko Sahabo atakinye yatubahirije ku musinyi yamuhaye kuba amabwiriza mu kibuga, uburyo bwo gukina, niwe uhagaritswe ekipe mu kibuga. Ikindi kandi buriya si byiza kubanza abakinnyi bose beza mu kibuga. Umutoza mwiza agomba kugira bench nziza, akavuga ati ese wenda Sahabo ni mubanza hanze araza kumpiki ajemo mu gice cya kabiri. Yose abatoza barabireba, kandi guhagarika ekipe mu kibuga buriya yarebye imbaraga za bafana ziri hehe n'uburyo ashobora kubageza umusaruro. Ngira ngo wumvise ko Okazu Sefu yabanzamo, ni umukinnyi mukuru ufite experience, ni umukinnyi ushyize working boy mu kibuga, arakura cyane. So ko tuzi ko mediane ya South Africa ikomeye, birasaba gukina bari compact hariya. Sahabo ni umukinnyi mwiza iyo ikipe ifite ballon, ifite possession, ariko nanone hakabamo ibibazo ikipe itakaje possession. Football moderne rero ni igihe mutakaje possession, ngo umupira murahagarara gute, igihe tuwufashe nanone turakina gute. Rero ekipe ishobora gukina ko nkora bikubwiye ikina kuri za contre attaque, birasaba ko baba bari tayari bose, igihe batakaje umupira bagahita birogrupa kugira ngo nibabona ballon bahite bakora contre attaque bayibyaza umusaruro.